ubu nubwoko bumwe bw'imodoka ubu nubundi ubu nabwo nubundi bwoko bwazo ndetse nubu ngubu kwisi haramoko agera ku bimbi bibiri by'imodoka hagendewe ku nganda zizikora nyinshi muri zo nizo zitazwi nka Kantaka yo muri Ghana Akira yo muri Uganda Mobius yo muri Kenya n'izindi uva ku iremwa ry'imodoka bivuga ko ryabaye mu 1886 ubwo umudage witwa Carl Benz yamurikaga bwa mbere imodoka yakoze imodoka yatungwaga n'umugabo abandi bagafana kuri uyu munsi mwese mutunze imodoka mwaba muzi igihe zatangiye gutungwa na benshi icyarimwe ni mu kinyejana cya 20 neza mu 1908 ubwo uruganda rwa Ford Motor Company rwo muri Amerika rwamuritse imodoka yayo Ford Model T Model T imaze gukoza amapine yayo ku butaka Henry Ford wa designinze yashatse ko igura make cyane kugira ngo abantu benshi babashe gutunga imodoka mu buzima bwabo ntibyakunze se byarakunze da none imihanda isigaye ibyiganirwamo n'imodoka ngo n'uroti kompetisi hari inyuma y'imyaka 113 yatumye nshaka kumenya aho Ford ihagaze uyu munsi nubwo Ford ariyo modoka ya mbere yatunzwe na benshi icyarimwe mu 2021 iri ku mwanya wa gatatu wizagurishijwe cyane ku isi irangajwe imbere na F-Series nubwo kubushya bwayo iri inyuma ya Honda iyi nayo ikabanzirizwa na Toyota nuko sinjye wahera ahera 1800 na Ford Model T